Babaye mu bihe bibi, bari bafite umwuka umwe, intego yabo yari, bari bafite urukundo, nta bwiko bwari muri bo. Basukirwa umwuka, bakorera Imana ubudatezuka ukuri, bibukaga yuko nta byabo bafite byose ari iby'Imana. Basukirwa umwuka, bakorera Imana ubudatezuka ukuri, bibukaga yuko nta byabo bafite byose ari iby'Imana. Nta mukene wabagamo, bahuzaga ibyabo, umuntu wese agahabwa ibyo yabaga akeneye. Bari bafite ubwitange bukomeye bavandimwe, abo bakristo ba mbere ni urugero rwiza. Nta mukene wabagamo, bahuzaga ibyabo, umuntu wese agahabwa ibyo yabaga akeneye. Bari bafite ubwitange bukomeye bavandimwe, abo bakristo ba mbere ni urugero rwiza. Basukirwa umwuka, bakorera Imana ubudatezuka ukuri, bibukaga yuko nta byabo bafite byose ari iby'Imana. Basukirwa umwuka, bakorera Imana ubudatezuka ukuri, bibukaga yuko nta byabo bafite byose ari iby'Imana. Muri iki gihe turimo, ishusho y'isi irashira, ariko ikidukwiriye twebwe abakristo ba none ni ugufata umuco mwiza nk'abo bakristo ba mbere, maze abantu batubona bagarukira Uhoraho. Muri iki gihe turimo, ishusho y'isi irashira, ariko ikidukwiriye twebwe abakristo ba none ni ugufata umuco mwiza nk'abo bakristo ba mbere, maze abantu batubona bagarukira Uhoraho. Basukirwa umwuka, bakorera Imana ubudatezuka ukuri, bibukaga yuko nta byabo bafite byose ari iby'Imana. Basukirwa umwuka, bakorera Imana ubudatezuka, bibukaga yuko nta byabo bafite byose ari iby'Imana.